mwabyakiriye mute ko abambere twabyakiriye neza twarishimye ni igikombe cy'imihigo mu mwaka wa 2019 2020 yego ni ishimwe nyakwa president wa Repubulika tugeneye kuko twabaye indashyikirwa mu turere mu kwesa imihigo turabashimiye cyane Cyuzuzo TV reka mbonera umwanya wo kubashimira urubuga mugenda muha abaturage bacu ibibazo byinshi turabimenya kubera televiziyo yanyu n'ibiganiro mugenda mukorana ejo bundi nabonaga mwahaye urubuga abaturage bari mu gusinya imihigo ni ikintu cyiza rwose kandi natwe turabifuriza gukura mukakomeza mukagira ubushobozi nk'abantu babaje tubasuhuze tubifuriza no kumererwa neza cyane shuti bakunzi b'icyuzo TV twizere ko munameze neza muri kugenda musoza umwaka neza kandi munagerageza kwirinda icyorezo cya COVID-19 uyu mwaka uri kujya ku musozo rero abantu mu ngo zabo naho bagiye batuye baba bari kureba ko ibyo biyemeje kugeraho mu ntangiriro z'umwaka bagiye babigeraho ariko kandi ni nako n'igihugu muri rusange kiba kiri kugenda kireba ahazaza mu bijyanye n'imihigo ubwo muri kwibona ko twageze mu karere ka Nyaruguru ngira ngo murabizi neza ko ari akarere kabaye aka mbere mu mihigo ya 2019-2020 byari byishimo bikomeye ngira ngo n'ubushize abaturage baho twagiye dusura mwagiye mwumva akanyamuneza bari bafite bavuga ko umwanya wa mbere ubabereye kandi banawukwiye cyane kubw'amahirwe rero twanabonye umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru bwana Habitegeko François nanone twamusanze mu biro bye kugira ngo tuganire ntabwo turi buganire ibintu byinshi cyane ntabwo turi burebe ibyahise ahubwo turaza kureba ibiri imbere kuba barabaye aba mbere byo igihugu cyose cyarabimenye ndetse namwe muri kutureba mwarabimenye ariko hari amabanga ababyihisha inyuma hari ugukora cyane kuba kubyihisha inyuma nibyo tugiye kuganiraho gatoya ariko tunareba imbere imihigo ya 2019-2020 yararangiye ubuhagezweho 2020-2021 Bwana Meya mbere yo kugira icyo tuvuga turagira ngo tubabwire ngo felicitation murakoze cyane mwabyakiriye mute ko aba mbere twabyakiriye neza twarishimye ni ishema rikomeye cyane ku karere kacu navuze ko wenda tutari bubitindemo cyane ariko nanone ntabwo ari ikintu cyoroshye ku buryo tutakivugaho kuba mwarabaye aba mbere mu turere 30 Bwana Meya mu magambo make mubikesha iki murakoze cyane nkunze kuvuze ko tudakwiye kubitindaho kuko mu by'ukuri ni amateka meza yego ariko navuga ko ibyabyo byararangiye ahubwo igikomeye cyane n'imihigo turi mu uyu munsi so kuba rero twarabaye aba mbere icyo tubikesha n'imikoranire myiza y'inzego y'abafatanyabikorwa bose b'akarere n'abaturage barimo birumvikana aho twumvaga ko tugomba gukora ibintu kandi tukabikora vuba tukabirangiza neza kandi ku gihe niko byagenze rero byatanze umusaruro ariko nk'uko bivuze igikomeye cyane ubu ngubu ni imihigo turi mu uyu mwaka kuko tugiye kurangiza hafi igice cy'umwaka kuva mu kwezi kwa karindwi turi kuyishyira mu bikorwa ibyo mwabonye yenda byari umuhango wo kuyishyiraho umukono ariko mu by'ukuri imihigo yari yarumvikanyweho mbere kandi twagombaga kubihamiriza na nyakwa umukuru w'igihugu ko hari imihigo twiyemeje tugomba kwesa rero nta kindi kidasanzwe navuga ni ubufatanye bwaturanze kandi ntekereza ko n'ubu buzakomeza murakoze cyane burya iyo umwana wawe wa mbere mu ishuri biba bimuhaye navuga ko ari nk'igitutu kuri ubu ngubu mwabaye aba mbere mu mwaka washize ariko nanone muri ya mihigo yo muri uyu mwaka turimo ndetse n'uzaza iyo muri kugenda muhiga mwagiye munabona ko n'amanota atarutanaga cyane mu n'utundi turere kuri ubu ngubu abaturage b'akarere ka Nyaruguru mu mihigo yabo mwabonye bimeze bite se bari kuyikoraho gute cyane ko ubu ngubu binarimbanije kugira ngo nanone akarere ka Nyaruguru kazagume ku isonga birumvikana igitutu cyo kiba gihari kidatewe yenda nuko
tugomba kuba aba mbere byanze bikunze, ariko gitewe n'ibibazo biba bigihari tuba tugomba gukemura. Hari ibibazo rero bigihari byinshi byinshi cyane tugomba gukemura, ibyo bwabyo biradushyiraho igitutu. Ariko nk'uko wabivuze, no guhora ku isonga nabyo ni ibintu byadushyiraho igitutu, kuko hari amanota tugomba kongera, birumvikana. Ariko amanota burya biba bivuze ibikorwa, bivuze nota ryiyongere, biba bivuze ikindi gikorwa wakoze neza, ukakirangiza neza kandi ukakirangiza ku gihe. Ibyo rero byose biradushyiraho igitutu, kuko navuga ko ntawe turagera mu rugendo rw'iterambere rw'imibereho myiza y'abaturage. Turacyafite ibibazo mu mitangire ya serivisi tugomba gukoraho no kunoza, kugira ngo noneho icyiza dufite ni uko twabonye ko bishoboka, abantu iyo bakoze cyane umusaruro uraboneka. Ibyo rero bituma bidutera imbaraga, ariko nyine n'icyo gitutu cy'ibibazo biba bitarakemuka birumvikana kirahari. Muri kuvuga ko hari ibibazo bitarakemuka wenda ku bijyanye no guteza imbere imibereho myiza y'umuturarwanda by'umwihariko abaturage b'akarere ka Nyaruguru, wenda ni nk'ibihe mugiye gushyiramo imbaraga cyane meya? Ni byinshi, ariko icya mbere yenda nakubwira kadufate nk'ikibazo cy'umwanda. Ikibazo cy'umwanda urabona ko nta ntambwe rwose ifatika turatera, kandi ni amahitamo y'igihugu cyacu, ni amahitamo yacu ko abantu bagomba kurangwa n'umuco w'isuku. Ariko turacyabona ibibazo by'abana bafite umwanda, bambaye imyenda idafuze itameshe, ahantu batakarabye. Turacyabona abantu baba ahantu babana n'amatungo. Turacyafite ingo nyinshi zifite ubwiherero butujuje ibisabwa. So ibyo rero byose kuri twe ni umukoro ukomeye cyane. Impamvu ari umukoro ukomeye ni uko ibikorwa bindi biba bifitiye ubushobozi, leta iduhaye ingengo y'imari ikaduha ubushobozi bwo kubikora. Ariko ibyo ngibyo ni igipimo cy'imyumvire, ni igipimo cy'imyumvire y'abaturage. Ibi rero biba bisaba ko dukora cyane kugira ngo twegere ba baturage, tubumvishe ibyiza by'isuku, ibyiza bw'ibyo kurwanya ibyo bibazo bibangamiye umudendezo wabo. Harimo akazi rero kenshi ariko gakoreka, karakoreka. Kandi noneho n'icyiza ubu ngubu twavuga ni uko abaturage bazi ko ari imihigo, kandi ko ari nabo bifite akamaro na mbere y'abandi. Biri kugenda biza rero, ariko ntabwo turabikemura nyine ngo tuvuge ngo tugeze ku rugero rwifuza. Icyo ni kimwe. Turacyafite ibibazo byo kongera umusaruro mu karere, ntabwo turagera ku rugero rwifuza haba mu bihingwa byatoranijwe. Turacyafite ikibazo cyo kongera ubutaka buhingwa no kubufata neza tuburinda isuri. Turacyafite ibibazo mu bworozi bw'amatungo yacu, haracyari ibibazo mu bikorwa remezo. Mu by'ukuri navuga ko muri sectors zose cyangwa se mu nguni zose z'ubuzima bw'akarere akazi karahari ko gukora. Nta muntu wavuga ngo byararangiye, ibintu bimeze neza. Ariko muri rusange navuga ko iyo urebye muri NST1 cyangwa se uriya muhigo nyakubahwa Perezida yemereye Abanyarwanda ko tugomba iriya mihigo tugomba kwesa muri 2024, iyo twipimye usanga imyaka ishize n'igihe gisigaye dufite gukora cyane kugira ngo tuzabashe kwesa. Murakoze cyane. Twagiye tubona ko imihigo n'ubundi ihera ku rwego rw'akarere, ni ku rwego rw'igihugu, bikanamanuka bikanagera ku muryango. Ese Bwana Meya, imihigo wenda ntabwo byaba ari nka bya bintu wenda bihera mu makayi, mu bitabo, mujye mugera no hasi mu baturage, hasi mu muryango, mu karere uburyo iri gukorwaho, by'umwihariko iya 2020, 2021? Rwose ntabwo imihigo ari ibintu by'impapuro cyangwa se by'amagambo. Imihigo ni ibikorwa bifatika. Imiryango tujya tuyisura, turayisura tukajya mu ngo tukaganira nabo, bakatwereka ibyo bagezeho, tukabagira inama. Rwose mbonereho no gushimira abaturage. Mu by'ukuri iyo begerewe bagasobanurirwa usanga ibintu babigize ibyabo. Ikindi dutangiye no kujya tubona udushya bahanze mu rwego rwo kurushanwa mu mihigo no kwiteza imbere,
gukorera ku ntego bagahanga udushya tugenda tutubona ahantu henshi kandi ukabona ko bigenda bitanga umusaruro hari nk'ingo ugenda ugasanga bihaye intego y'ibintu bazagenda bageraho akakwereka doraho ngeze aha ngaha ariko ndashaka kugera aha ibyo rwose turabasura tukabibona ntabwo ari ibintu by'agaseseshwa rumuri ariko hari n'ahandi ujya nyine ugasanga baracyahuzagurika ntibarasobanukirwa n'ibyo ari byo niyo mpamvu nakubwiye ko hakiri byinshi byo gukora yego kwigisha no guhozaho buriya abaturage muzajya mukomeza mu babe hafi ibintu bizagenda neza cyane hanyuma n'abakunzi bacu nyaruguru bari kwibona kuri kamera ko ibikombe buri nyaruguru ntabwo ari ikintu cyari kibatunguye cyane meya ibyo bikombe muradusobanurira n'amashimwe mwagiye mubona ryari bitewe n'iki murakoze cyane iki gikombe nyamukuru ki ni igikombe cy'imihigo mu mwaka wa 2019 2020 yego ni ishimwe kwa perezida wa Repubulika tugeneye kuko twabaye indashyikirwa mu turere mu kwesa imihigo tukaba tukishimiye cyane iki gikombe cyo ni cya kera kimaze iminsi kuko ni igikombe twabonye muri gahunda z'umwe n'ubwiyunge wari umwanya wa kabiri aho twari twabaye aba kabiri nyine mu gihugu ku bijyanye n'ibikorwa by'imakazi ubumwe n'ubwiyunge mu baturage iki gikombe ni ik'imihigo ya mutima w'urugo nicyo batwaye muri uyu mwaka nawo wa 2019 2020 ni imihigo y'aba mutima w'urugo abagore nabo barahiga bakakora ku ntego bakesa imihigo hanyuma iki gikombe iki ngiki ni icy'abana cy'inama ya 13 y'abana abana bo mu karere ka Nyaruguru nabo nibo babaye best performer so bahabwa iki gikombe iki nacyo rero baraza kukitwereka hanyuma iki gikombe ubona mu bafatanyabikorwa tugira n'abantu umurenge twita umurenge wa 15 n'abantu baba baravuye badatuye muri aka karere ariko bakomoka muri aka karere nabo bagira uruhare rukomeye cyane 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 mu kuzamura imyumvire y'abaturage barafasha cyane mu bikorwa biteza imbere akarere aba ngaba rero nabo bageneye akarere igikombe kubera ko nyine twafatanije nabo tukesa imihigo so ryari nk'ishimwe bashimira abaturage basigaye mu karere abavandimwe babo bari hano mu karere so nibyo bikombe so iki ni igikombe rero twahawe na PSF na Rwanda Reveni kubera gusora neza mu mwaka wa 2015 so iyo nibyo bikombe rero mubona hano icyo bimaze hano ni ibihora bitwibutsa ngo twatwaye ibikombe ariko urugendo ruracyari rurerure ya intsinzi iraryoha ngira ngo wabihamye n'uwabonye akadiho abaturage bacinye nubwo bitashobotse ko abantu bisanzura ngo banasabane kubera na kino cyorezo turi kurwana nacyo ariko bwana meya urabizi ko akantu ko kwirara katajya kabura hanze aha mu baturage aho bati twe abari intambwe turi aba mbere nta n'uzadukura kuri uwo mwanya ese ni iki kintu mubabwira b'abantu wenda bashobora kuzacika intege cyangwa bakirara nyine bavuga bati burya twabaye abambere none tuzahora turi abambere icyo ni cyo turi kurwana nacyo cyane kuko abantu barangaye nyine bahora muri ibyo kandi nakubwiye ngo ibyo byabaye amateka ubu turangije igice cy'umwaka ntiwarangiza igice cy'umwaka ubyina intsinzi rero na cyane ko niyo ntsinzi ntaho turagera rwose aho turagera turacyafite byinshi byo gukora kwishima rwose ni byiza nanjye ndabikigikiye binatanga morale yo gukora neza ariko abantu ntibahere muri ibyo ngibyo ibikomeye cyane ni ibiri imbere kurusha ibyarangiye ariko ibi nabyo byarangiye nyine biradutera imbaraga zo gukomeza gukora neza
kugira ngo nyine nk'uko abivuze iyo umuntu yakoze akavunika ariko akabona ishimwe mu by'ukuri wumva uhembutse wumva ya mvune yose isa nigabanutse bikaguha imbaraga zo gukora ibindi byinshi byiza ariko ntiduhere muri ayo kuko ibibazo biracyahari. Yes, kuguma ku isonga kwa Nyaruguru ntabwo bizagirwamo uruhare nawe gusa n'uruhare ku baturage bose babigizemo uruhare ndetse n'abagiye bahagarariye abandi ngo ndavuga abayobozi kuva ku rwego nyine rw'akarere namwe muyoboye kugeza ku isibo ndetse no mu rugo. Niki muri gusaba abantu noneho muri buri secteur muri babahinzi bahinga icyayi babacuruzi baborozi muri kubasaba iki kugira ngo akarere ka Nyaruguru kagume ku isonga? Murakoze cyane, ndumva ubivuze neza. Imihigo ntabwo ari ya meya, ntabwo imihigo ari y'umuntu umwe, imihigo ni yacu, ni yacu twese dufatanije. Ni ukuvuga rero ngo hari uruhare rwa buri muntu ariko hakaba n'uruhare rwa twese dufatanije. Buri wese afite uruhembe arasaniraho ariko turakina nk'ikipe imwe, ku buryo rero dukora mu bwuzuzanye. Iyo habuzemo umwe cyangwa se babiri ni imbaraga ziba zitakaye. Icyo nasaba rero ni ukugira ngo dukomeze duhuze imbaraga kandi tuzamurane ahagaragara intege nke abandi bafashe kugira ngo aho naho hazamurwe ntihagire n'umusigara inyuma, nibwo twagera ku ntsinzi ifatika kandi izana umusaruro. Rero ndumva icyo ngicyo ni ikintu tugomba gukomeza gufatanya. Ari abaturage bagomba gukomeza kugira uruhare mu mihigo, ari abafatanyabikorwa bacu baragomba gukomeza kugira uruhare mu mihigo, ari inzego z'ubuyobozi, abajyanama, inzego z'umutekano, twese ko twahuriye muri aka karere dufite intego imwe ivuga ngo umuturage turamukura hano turamugeza hano kandi nawe arimo. So icyo rero ndumva ari cyo ubu ngubu turi guharanira kugira ngo ntihagire bamwe bakora cyane abandi bari mu barangaye cyangwa se bavunisha abandi. Reka twese tuvunike ariko tugendere hamwe. Hanyuma nta nubwo twakwirengagiza ko turi no guhangana n'icyorezo cya COVID-19, ibyo dukora byose turabikora ariko hari n'amabwiriza duhabwa n'inzego zibishinzwe tugomba kubahiriza. Abaturarwanda by'umwihariko n'abaturage ba Nyaruguru muri urwo rugamba rwo gukomeza kuguma ku isonga n'ubundi wabaha n'ubutumwa bubakangurira gukomeza gushyiramo imbaraga mu kurwanya kino cyorezo, tunagana ku musozo. Murakoze cyane, urakoze cyane kuzana icyo kibazo cyiza cyane. Mu by'ukuri icyorezo kiracyahari ndetse kiratwugarije no kurusha na mbere, kuko ubu ngubu turafite abana bari ku ishuri bagomba kwiga kandi batarwaye. Turafite tuzi ingaruka iki cyorezo cyagize ku bukungu, ku mihigo, ibikorwa byacu mu by'ukuri byagiye bidindira kubera icyorezo, kandi biragaragara ko gishobora kwirindwa. Buri wese abyumvise akabyumva gutyo akabishyiramo imbaraga, agakaraba intoki ko bikwiye, akirinda ubusabane no kwegerana, akambara agapfukamunwa uko bikwiye, rwose iki cyorezo dushobora kukirangiza kikaduha amahoro, natwe tugakora ibikorwa byacu biteza imbere abaturage. Abaturage rero icyo nabasaba ni uko rwose batadohoka ahubwo tugakomeza gushyiramo imbaraga. Biragaragara ko twashobora kugitsinda kuko ntabwo turagira ibibazo bikomeye hano mu karere, ariko ibyo twumva ahandi natwe byatugeraho abantu baramutse batirinze. Hari nk'ikibazo kijyanye n'umupaka ufunze, ndongera kwibutsa abaturage rwose ko kizira kikazirizwa kwambuka umupaka mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko, kuko abantu bashaka kutuzanira icyo cyorezo kandi abantu bari barashyize imbaraga mu kwirinda. So murebe ibintu byose leta yacu igenda itakaza ihomba, ntabwo nabyita igihombo kuko ni ibirengera abaturage, ariko ibyo byakabaye bikoreshwa ibindi. Hari imbaraga nyinshi zikoreshwa mu kurwanya icyorezo zakabaye zikoreshwa ibindi.
nyamara abantu tugize ikinyabupfura tukifata neza tukubahiriza amabwiriza duhabwa n'ubuyobozi bukuru bwacu ku bw'inyungu zacu mu by'ukuri leta nayo twayirinda ibyo bihombo bigenda biterwa no kwifata nabi kwacu reka rero ubwo tubasha kugira icyo dukora kandi tunirinze tubikore ariko tunirinze ntacyo bidutwaye ntacyo biduhombyaho kumpereza ikiganza cyangwa agiye kukiguhereza iyo ntakiguhereje ntibivuga ko ntakubashye ntaguhaye agaciro ni ibintu twumvikanyeho ibyo bintu rero rwose tukomeze dukiremo imbaraga abantu badohoka batambara neza agapfukamunwa adakara uko bikwiye bashaka gusabana bavuye mu misa cyangwa se bavuye mu bukwe cyangwa ugasanga abantu barashaka gukoresha iminsi mikuru wabo ibyo bintu rwose tubyirinde hari abo tubona abafungura utubari tutemewe ibibujijwe birabujijwe kandi bibujijwe ku bw'inyungu zacu twese reka rero twubahe ubuyobozi bwacu amabwiriza bwadushyiriyeho nibwo bwonyine tubasha gukomeza no kuba indashyikirwa mubona ko igihugu cyacu kiri mu bihugu bigaragara nk'ibigerageza rwose gushyiramo imbaraga mu gukumira iki cyorezo no kurengera ubuzima bw'abanyarwanda n'abarugenda ibi rero ntabari twe mu karere kacu ka Nyaruguru duteza ibyago igihugu cyacu abaturage bacu rwose ndongera kubasaba iki cyorezo ni kibi kirica kirahombya igihugu tukirinde uko tukirinda tukifata neza niko n'ubuzima bugenda burushaho kongera kutubera bwiza naho niturangara kikatubana cyinshi n'amaherezo no gusubira mu rugo twasubira mu rugo kandi bazi ingaruka zo kuguma mu rugo ni ibintu bibabaza cyane bihombya abantu ariko bikora no ku buzima bw'abantu kuko hari abenshi batunzwe no gusohoka iyo rero bibaye ngombwa ko abantu baguma mu rugo bose biba ari ikibazo yego reka dusoze tubashimira kandi nanone umwanya mwaduhaye wo kuganira natwe ndetse no kuganiriza abakunzi bacu bakurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi namwe turabashimiye cyane Cyuzuzo TV reka mbonere umwanya wo kubashimira urubuga mugenda muha abaturage bacu ibibazo byinshi turabimenya kubera televiziyo yanyu n'ibiganiro mugenda mukorana ejo bundi nabonaga mwahaye urubuga abaturage bari mu gusinya imihigo ni ikintu cyiza rwose kandi natwe turabifuriza gukura mukakomeza mukagira ubushobozi nk'abantu b'abajene natwe turabashyigikiye rwose mukomereza